Nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe nanjye Natasha Kiza nk'ibisanzwe niba ari bwo bwa mbere uje hano mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke waba uri umusore uri umukobwa umugabo cyangwa se umugore ntugende utabaye umwe mu bantu badukurikirana kuko iyi channel nicyo ibereyeho no kugira ngo dukemure ibyo bibazo byose uwo muri kumwe nawe mu byukuri mukurane umunsi kubundi uyu munsi rero basore ndashaka kugira ngo Mahereze ibintu birindwi ariko mbere yuko tuvigeraho ibi bintu birindwi banza umuhereze like kuko urabizi yuko ibyo turavuga hano mu byukuri biraza kugufasha cyane uyu munsi rero ndabahereza ibintu birindwi ukora kandi utabizi bigakurura cyane abakobwa n'ibintu nakugira yuko bigenda bigacengera cyane mu mitima y'abakobwa bigatuma bagukunda umunsi kuwundi. Dore ikintu cya mbere rero niba utanagikora ariko gerageza ugikore kuko gikurura abakobwa cyane sibyo. Ikintu cya mbere nuko iyo uhuje amaso n'umukobwa mu byukuri ugasa nkaho utamwitegereje cyane bya bindi byo uba uri kureba umuntu usa nkaho hari ikintu kibaye you know noneho amaso yakamugumaho kuri ubu uramwitegereza noneho ugasa nkaho utamwitegereje cyane ugakwepesha amaso yawe ukongera ukamureba ibi bikajyana n'inseko nziza cyane mu byukuri imwereka yuko hari ikintu ushaka kugira ngo umuganirize ushaka kuba uri nko mu kirori ushaka kuba uri nko ahantu runaka uyu mukobwa ukaba waramubonye mu byukuri ushaka kugira ngo umufatishe so nta kindi ukoresha rero uretse kuba wamwoherereza iryo jisho rimeze nk'agikuruzi kandi bijyanye n'inseko yawe nziza icyo ni ikintu cya mbere gishobora kuba gituma ukundwa cyane iyo ugikoresheje ikintu cya kabiri ahangaha guys gituma umukobwa agukunda cyane kandi ubushakashatsi buranabigaragaza cyane nuko iyo wambaye isaha isaha mu byukuri ni kimwe mu bintu byereka umukobwa yuko uri umuntu ugendera kuri gahunda sibyo uri umuntu mu byukuri uvuga ibyo uvuga byose ukabishyira nko mu bikorwa so iyo saha ni ikimenyetso kuri twe kitwereka yuko uri umuntu uri organize cyane sibyo iyo wambaye isaha noneho byarushaho ukambara ikabutura ya guys ni ikintu nakubwira yuko gikurura cyane abakobwa ijana ku ijana ambara isaha ambara ikabutura noneho n'ibirenga ushyireho rinete sibyo aya marineti yadutse you know yo ku izuba cyangwa se y'imitako ni kimwe mu bintu nakubwira yuko bikurura cyane abakobwa iyo wigaragaje muri ubwo buryo so icyo kintu rero ni ukukimenya mu by'ukuri kandi kizagufasha cyane mu gutuma abakobwa bakwiyumvamo umunsi ku wundi ikindi kintu ahangaha niba uri umuntu w'umusore ukaba ufite urugwiro ukaba ufite ikintu cyo kuba ukundwa n'abana cyangwa se ubengera ubakinisha iki ni ikintu nakubwira yuko iyo umukobwa akikubonyeho kimwasira yuko mu by'ukuri ejo cyangwa ejo bundi you know mwabyumvikanyeho mwaganiriye you know akakwiyumvamo bikavamo fiance ejo cyangwa se urugo ni kimwe kimwereka yuko uzaba umugabo mwiza cyangwa se uzaba umuntu wita no ku muryango we so ini trick ugomba gukoresha ni kubana neza n'abana batoya ukabakinisha ukabavugisha ukabiyegereza ntubitaze kuko wambaye neza kuko udashaka kugira ngo bakuvogere ahubwo reka abana batoya bakugane bakuganirize kina nabo umupira baganirize ya mujwi ubona yuko mu by'ukuri riri ku rwego rwabo sibyo iki ni kimwe mu bintu nabyo bishobora gutuma umukobwa akwiyumvamo cyane iri ni ibanga rikomeye cyane ikindi kintu ahanga kizagufasha cyane mu gutuma uyu mukobwa mu by'ukuri akwiyumvamo nuko wiga gusangira cyangwa se sharing ibiryo n'uyu mukobwa ushobora kuba uvuye hanze cyangwa se you know muri no mu nzu you know ugafungura firigo ukamuhereza akantu ukamuzanira cyangwa se niba wagisohotse hanze ukamuzanira pizza ibintu nk'ibyo ngibyo cyangwa se fuwi
cyangwa se chocolat bombo akabona yuko mu byukuri umuzirikana mu gihe urimo uramunye sangiza ikintu uzi neza yuko akunda ikindi abakobwa bakunda kuba bafata ibiryo bishobora kuba urimo urarya iyo ubonye umukobwa rero afashe ibiryo byawe utomboke cyangwa se ngo you know ubigire intambara ya icyo ni kimenyetso kiza gikwereka yuko ari kukwiyumvamo cyane kandi iyo abona yuko ubirekuye ukamwihorera agafata ibyo biryo byawe akaryaho gato akagusubiza icyo ni ikintu kiza cyane kigenda kikaguma mu bitekerezo by'abakobwa ya reka tukomeze ku kindi kintu ahangaha iyo uzi kuba chabu kufi ugasaba imbabazi cyangwa se you know harakano wakoze ubona yuko gasa nkaho kamubangamiye so muri wowe icyo kintu kikaba kikurimo mu byukuri ugacabu ngufi ukamubwira ariko nabonye nakosheje ahangaha hari ikintu nakoze ndabona usa nkaho wahinduye isura niba nakubangamiye mu byukuri umbabarire iki ni ikintu gituma umukobwa atakuvaho kuko yabonye yuko iyo kalite mu byukuri ni nyamibwa irakenewe cyane mu kuba umukobwa yagutoranya iyo abona yuko uca bugufi kandi ugasaba imbabazi mu kintu uzi neza yuko wakoze cyamubangamiye icyo ni ikintu rero nakubwira yuko gituma ukundwa cyane umunsi ku wundi ikindi kintu ahangaha gikurikiyeho gituma umukobwa ashira akumva yuko agukunze bimwe bidasanzwe ni igihe umuganiriza nta kintu na kimwe kikurangaje iki ni ikintu nakubwira yuko buri mukobwa wese iyo yakikubonyeho arashira nka buji sibyo ni ikintu kimugaragariza yuko mu by'ukuri umuha umwanya wo kumviriza ibintu ibyo aribyo byose ashobora kubakubwira cyangwa se you know uha valeur ibitekerezo ashobora kuba akubwira so muri wowe niba uri preza toujours mugiye muri kuganira nawe haba kuri telefone cyangwa se muri face to face ni ikintu nakwereka yuko buri mukobwa wese kiramunyura cyane bigatuma adashobora kuba yakwima n'urwo rukundo kuko bimugaragariza yuko mu by'ukuri paying attention kuri detail ya buri kintu cyose yeah so ba preza mugiye uganiriza umukobwa ni kimwe mu bintu bizatuma baza ari benshi cyane ya noneho ugatoranyamo umwe wowe umutima wawe wifuza sibyo ikintu cya nyuma ahangaha iyo umukobwa kikubonyeho akumva yuko adashaka kukuvaho ni igihe akubona yuko muri wowe ikemura buri kibazo icyo ari cyo cyose uhuye nacyo sibyo ishobora kuba ari ikintu gitoya cyane reka nguhe nk'urugero ushobora kuba murimo muranagenda na kano kanya ukabona lase ye you know yafungutse sibyo icyo ni ikibazo ariko urakibona ko ari ikintu kiri simple cyane ukaca bugufi ugamufungira iyo lase ikibazo deja uragikemuye aho ngaho muri kugenda mu nzira urabona yuko haje nk'imodoka iri kwihuta cyane you know ukamufata ukamushyira iruhande kugira ngo ataza kuba yahutazwa n'icyo kintu cy'imodoka cyangwa se icyo ari cyo cyose urabona kuri aho ngaho tujuru mu kuba wakemura ikibazo icyo ari cyo cyose uhuye nacyo mu buzima sibyo ufite ibibazo mu rugo ufite ibibazo mu buzima bwawe ariko urwana tujuru no kuba wabona igisubizo mu gutuma icyo kibazo gikemuka iyo karite rero y'umukobwa yakubonyeho umva nta rindi bana nakubwira iruta yuko azaba uwawe kuko yabonye yuko uri umuntu mu by'ukuri udahunga ikibazo ahubwo ushaka uburyo bwose kugira ngo icyo kintu gikemuke ya nibyo bintu birindwi rero nari mbafitiye mu by'ukuri iyo ubigaragaje imbere y'umukobwa bituma mu by'ukuri akwiyumvamo cyane cyangwa se you know agafata n'uwo mwanzuro wo gutuma mukundana bitewe n'icyo kintu wagaragaje niba wishimiye video y'uyu munsi uzi uburyo uraza kumfasha mpereza like ikindi sharing iyi video kugira ngo ifashe n'abandi bose kuko you know turubaka ntago dusenya urukundo naho ubutaha rero turi kumwe imana ibarinde cyane aho muri hose cicao bye bye